Red Blue JD. Kwitangira abandi kugeza naho ugafata imbunda akajya ku rugamba adatinya kuri umwana imibu n'imbeho yo mu birunga no kugira inganzo yabaga yuzuyemo ibirungo haba mu ijwi ryiza ndetse no buhanga mu kwandika indirimbo biri mu butwari bwaranze Mutamuriza Anon Theater wamenyekanye kuri benshi nka Kamariza ibikorwa by'ubutwari byamuranze byatumye asigara ku mitima ya benshi haba bakuze n'abakiri bato afite ipeti rya Sergent mu ngabo z'inkotanyi zuna mu icumu ryicaga rigatoteza benshi mu Rwanda waruzi ko se buri ndirimbo yaririmbye buriya ifite igisobanuro gikomeye urugero indirimbo yitwa Nzakumara Irungu yayihimba inshuti yitwaga Tereza kubera ko yamuhakoma yifatiraga amajwi ubwo yabaga arimo kuririmba Tereza wabanaga na nyina bonyine mu nzu muri iyi ndirimbo yamubwiraga ko azamumara irungu yakomezaga avuga ko ari umutoni w'abato azajya amucurangira igihe yigunze mu kiganiro ni muntu ki cyo kuri iki cyumweru wamenywe na benshi nka Kamariza kiragaruka ku buzima bw'uyu muhanzi uraza kumvamo na bimwe mu bisobanuro by'indirimbo yagiye aririmba zitandukanye n'ibindi bitandukanye ku buzima bw'uyu muhanzi njye wo guha ikaze mu kiganiro ni muntu kinkuko bisanzwe ndi Prudence Nsengo Mukiza Mutamuriza Anon Theater wari ufite igikara cyiza kinoze yari umukobwa arushinguye mu misusire ingana umwari wa nyoye inka Mutamuriza akundaga kwiyambarira amapantaro mu buzima bwe ababanye nawe bavuga yuko yabyirutse afite imitekerereze nk'iy'abahungu ibi ngo byagaraga mu myitwarire ye ya buri munsi ibi byatumaga banguka akagira ubwira mu bikorwa bye byose Kamariza yari afite ubuhanga budasanzwe haba mu kwandika no kuririmba yitangiraga abandi mu gihe byabaga bikomeye agatekereza vuba kandi mu gihe gikwiriye umuhanzi Nyiranyamibwa ari mu babanye nawe mu gihe cye hari byinshi amwibukiraho na n'ubu Kamariza yari mu ndahemuka yewe ndi mu birindi torero ryitwa Gisamaza mu Bubiligi ariko nza guhura na Kamariza naje nahangaha yewe twakoranye n'ibitaramo nka bibiri hari numvaga indirimbo ze imbere ntari namubona amaso ku yandi nsanga ari umwana ufite urukundo ari umwana ukunda kwitanga hanyuma ariko naganiriye nawe cyane kuko ubwo twageze aho turamutumira mu Bubiligera hasi kugira ngo yahamaze nk'amezi nk'atatu hari n'indirimbo ze nyinshi twagiye tumufasha mu bitaramo byo byari ibitaramo byo gushaka inkunga zijya ku rugamba na nyuma birangiye harakomeje no kuvuga Kamariza twakoranye ukuboko mukundi ukive ke iteka byose twabaga turi en contact yajya gukora ikintu hakabuga ahamagara akambwira ati ngire nteko yibwira ngo mfite experience kumurusha ariko yari umuhanga mu muco kundusha kandi yenda ariwe mwana azi no gutekereza Kamariza ubwo muri ya nsubiye inyuma muri ayo mezi twamaranye mu Bubiligi naramubwiye wowe ugira imana waratashye Rwanda none uragiye udusize ahangaha amaherezo bizagenda bite ndumva unteye inyota noneho kurushaho kwitahira nari nkiri ku kazi ntari najya muri pansiyo icyo gihe arambwira ngo ngiye ngo ndagutegereje ngo ndagutegereje ngo banguka ngo ubundi murako cyakora cyangwa muri iyi mbeho twaraganiriye byinshi byinshi mu bindi byagiye biranga Kamariza aho yakoreshaga ibitaramo bikitabirwa n'imbaga y'abantu benshi yavugaga yuko adashaka amaronko mu muziki ahubwo aririmba kugira ngo abantu bafashwe kandi bishime ibi ngo yabinyuzaga mu gutanga ubutumwa bwiza ku bantu ndetse kandi ngo yabifitanye nko kubashimisha bagasabana bagahuza urugwiro ariko se yari muntu ki yari yaravukiye he ubuzima bwe bwaranzwe n'iki
mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itanu na kane ku musozi wa Rukara muri Runyinya ho mu karere ka Nyaruguru. Niho havukiye Mutamuriza Annonciata warijije benshi mu bamukunze n'abamukunda batakimubona. Amazina asanzwe yitwaga Mutamuriza Annonciata, izina Kamariza ryaturutse mu ndirimbo imwe muzo yaririmbye akiriho. Indirimbo yari yarise Kamariza. Iyi ndirimbo ngo yayiririmbiye umugore wahaga umuti isa wamubyaye mu gihe yari arwaye. Yayihimbiye uwo mugore wamuhaye umuti wo kuvura se. Yashakaga kumwishyura amafaranga kuri uwo muti ariko akabyanga. Undi akagira ati, mbe Kamariza we, humura, icyo nshaka ni uko akira, ntabwo ari amafaranga. Ahakomoka indirimbo igira iti mbe Kamariza we. Avuka byari tariki ya 25 Werurwe igihumbi magana cyenda mirongo itanu na kane. Yari yaravutse kuri Rusingiza Ndekwe na Mukarushema Bernadeta. Itariki yavukiyeho ubusanzwe muri Kiliziya Gatolika yizihizwa nk'umunsi w'umuburo kuri Bikira Mariya. Ubwo yabwirwaga ko agiye kubyara Umukiza, ibi ngo bigira isano rya hafi n'izina yari yarabatijwe ari ryo Annonciata. Kamariza yavukaga ku muryango w'abana 13 bane muri bo bitabye Imana hakiri kare cyane bataritwa n'amazina. Hasigara abana 9. Mutamuriza Annonciata wamenyekanye nka Kamariza yari umuhererezi mu muryango w'iwabo. Inganzo yo kuririmba ku ruhande rwe ntiyapfuye kuza nk'amano yaguye mu butayu, ahubwo ikomoka ku bisekuru by'umuryango we, kuko yavukiye kandi akorera mu muryango w'abasizi b'abashambo. Ibitaramo mu muryango w'abashambo byarangwaga n'imbyino, umudiho gakondo n'ibiganiro byiganjemo urwenya, bigasusurutsa benshi mu ntera zaberaga muri Nyaruguru y'abarindangwe kwa Kamariza. Kamariza ubwo yari akiri umwana muto ku myaka 5 ageze mu gihe cyo guteta ku babyeyi be, agakamirwa inshyushyu, akanywa umubanji n'ikivuguto, akarya ibirunge, agashyenga, agakina n'urungano. Ntabwo yigeze agira ayo mahirwe ku myaka 5 y'amavuko gusa. Mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu n'icyenda abo mu muryango we bahungiye mu gihugu cy'u Burundi, ahari mu gihe cyitwaga amahindura y'abahutu, igihe zimwe mu ntagondwa z'abahutu zicaga zikanatwikira abatutsi. Mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu n'icyenda nibwo umuryango wahungiye mu gihugu cy'u Burundi. Mu buzima bwari bugoranye kuri Mutamuriza Annonciata wari ukiri muto mu gihugu cy'u Burundi, yahigiye amashuri abanza mu mujyi wa Bujumbura. Igihumbi magana cyenda mirongo itandatu n'umunani nyina umubyara Mukarushema yitabye Imana, asigara abana na se n'abavandimwe be. Ibi ngo byatumye akurana agahinda, ngo ni nayo mpamvu mu ndirimbo ze nyinshi aririmbamo agaragaza agahinda. Mariya uwanjye ni mukuru wa Kamariza, aramuzi neza akibyiruka mu buto bwabo. Kamariza ubusanzwe yawe niyo mwumva indirimbo ze yaririmba usanga zirimo agahinda, ijwi rye usanga ari iry'agahinda. Mama we yapfuye akiri muto, biramwokama bimujyamo, yashyize ukumva aririmbana agahinda. Ariko aza gukura, maze gukura agakunda ibintu byo kuririmba, afite akantu acurangisha kitwaga ikinanda, ikigihe twakitaga. Hanyuma kubera kubikunda aza kugira Imana abona umuntu umwe wa gitari be arakomeza. Urupfu rwa nyina rwatumye Samweleza kwa mukuru we witwaga Anna Maria Murekeye Isoni, wari warashakiye mu cyahoze ari Zaire, ngo yabonaga akeneye wajya mu cyimbo cya nyina, kandi ngo byari bigoye cyane kuri se wari unafite inshingano zo kurera abandi bana. Ageze mu gihugu cya Congo yakomereje amashuri yisumbuye i Lubumbashi mu ishuri ry'abafureri n'abasaveri ryari riri ahitwa Rikasi mu mujyi wa Lubumbashi. Atangira no kuririmba mu makorali atandukanye yaho ya Kiliziya Gatolika. Ubwo Kamariza yari afite imyaka 20 y'amavuko, umuyobozi wa korali yaririmbagamo yitwaga Kiromboro yatangajwe n'impano yo kuririmba yari afite, amuha impano ya gitari. Yaje kuba umusingi ku nganzo ye. Kuririmba kuri Kamariza ariko
ngo mukuru we Anna Maria Murikiyisoni ntabwo yabyishimiraga. Yifataga nko guta umuco ku mwari w'u Rwanda mu kumushakira uburyo yatera umugongo umuziki. Mukuru we yashatse kumushyingira umusore yavuga yuko yari mu muryango mwiza nk'uko byari bisanzwe bimenyereye mu Rwanda. Kigihe umwari yageraga muri iyi myaka yari afite icyakurikiragaho cyari ugushaka umugabo. Mu kutishimira icyo cyifuzo cya mukuru we, Kamaliza yasabye uruhushya rwo kujya i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi gusura se. Guhera ubwo ntabwo yagarutse i Lubumbashi. I Burundi yaje kubona akazi muri Ministeri y'imari mu gihugu cy'u Burundi mu gihe yabaga ari mu kiruhuko kigufi, ndetse na nyuma y'akazi yabaga arimo kuririmba nifata amajwi kuri kasete. Yifashishaga akaradiyo yari yarahawe n'umwe mu nshuti ze yitwaga Tereza. Yaje no kumuhimbira indirimbo amushimira igikorwa yamukoreye, indirimbo yitwaga Nzakumara Irungu. Iyi ndirimbo yamushimiraga ko yamuhaye akaradiyo gafata amajwi katumaga akora indirimbo ze. Tereza yabanaga na nyina wonyine mu nzu, yamubwiraga ko azamumara irungu, amwita umutoni w'abato akajya amucurangira igihe yigunze. Mu mwaka w'igihumbi 1980 Ministeri y'imari mu gihugu cy'u Burundi yamwimuriye akazi imujyana gukorera kure y'umujyi wa Bujumbura. Yanze kujya kure ya se umubyara, ahitamo kureka akazi ahubwo yiyegurira kagiye 1982 yatsinze irushanwa ryo kuririmba mu mujyi wa Bujumbura mu Kirundo i Burundi, aho yabaga kugira ngo indirimbo zishobore gukundwa zica mu bitangazamakuru byo mu gihugu cy'u Burundi. Yagombaga guhindura indirimbo ze mu Kirundi, gusa ntabwo abikoze uko ngoko. Yahisemo kujya zivanga n'ikinyarwanda. Kamaliza uburyo yakoragamo indirimbo buratangaje. Mukuru we Maria Uwanje aragaruka ku buryo yakoragamo indirimbo. Yarazi gucuranga gitari, yafataga ikibindi agashyiramo mikoro, yari akagipfundikira akaririmba, akabanza agashaka amagambo y'indirimbo, yarangiza agashaka ijwi, yarangiza akifata inshuro eshatu, ijwi rya mbere, rya kabiri, rya gatatu, ntumbaze. Ubwo yifatishaga iki? Yifatishaga mikoro zisanzwe nk'izi yari agafite, yarangiza agahuza ya majwi yose ukumva ari nk'abantu batatu bari barimba kandi ari we wenyine. Icyo cyose abantu bari bazi ko afite umva ariko bakuba ari yari we wenyine. Atwi ikiganiro kivuga ku buzima bw'umuhanzi Mutamuriza Annonciata, wakunzwe kandi akaba gikundwa na benshi mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Igihumbi 1994 impano ye yayituye abantu bose bari barahuye n'ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi. Muri Mata 1994 yabinyujije mu gukora ibitaramo bitandukanye ku buntu, aho Muriza impfubyi
abapfakazi n'incike za genocide yatangiye n'igikorwa cyo kurera abana batageraga kivurira. Abana 18 yareraga harimo na Solange. Solange avuga ko Kamariza yari umubyeyi udasanzwe, ngo yajyaga n'abaririmbira indirimbo z'ibihozo zo kubahoza ntibahere mu gahinda. Iyi harimo nk'iyitwa Humura Rwanda, yajyaga aririmba bumvisha ko igihe kizagera u Rwanda rukongera kuba rwiza. Kamariza yajyaga ducurangira akaturirimbira indirimbo, hari indirimbo yakundaga kuturirimbira yitwa Humura Rwanda nziza. Ariko icyo gihe nari nkiri umwana numvaga ariko ari nk'indirimbo, ariko ubu ngubu ndi mukuru nibwo ntangiye kumva ibyo yatubwiraga. Mbese yasaga nk'uduhumuriza kwaje, nubwo Jenoside yari imaze kurangira. Tubuza ababyeyi bacu atwereka yuko we aje kandi turi kumwe nawe. Iyo ndirimbo niyo nkunda kwibuka cyane, ko yajyaga ducurangira na gitari ye akaturirimbira, hanyuma ubuzima bugakomeza. Mbese Kamariza yatubereye icyitegererezo, n'uyu munsi turacyamwibuka kandi hari byinshi tugenderaho yatwigishije cyane urukundo. Iyo ndirimbo Humura Rwanda yayikoze muri Gicurasi 1996 mu mpera z'umwaka, ubwo yajyaga kwa bene wabo aherekejwe na zimwe mu nshuti ze z'abaririmbyi. Mu rugendo bakoze impanuka y'imodoka ikomeye, maze Mutamuriza anyura mu kirahuri ariko ntiyahita apfa. Yagiye muri koma mu gihe kingana n'icyumweru cyose. Tariki ya 5 z'ukwezi k'Ugushyingo 1996 yitaba Imana, kuko bari barabanye barahurwe no kuririmba n'urugamba rwo kubohora igihugu cy'u Rwanda. Umuhanzi Nyiranyamibwa iyo avuga iby'urupfu rwe amarira azenga mu maso. Nkagira rero n'icyambabaje nuko mu gihe yari yegereje igihe cyo gutabaruka ntahabaye, byanshyize ahantu iyo nzira twese tuzayinyura. Igihe cyari kigeze ngo musange nze twisanzure ibyo tutakoze, ndetse dutera n'imbaraga twongere dukore ibirushijeho. Imana ibikora ukundi. No kumva indirimbo za Kamariza ahubwo nzishyiraho kenshi, numva asa nk'aho anyiciye iruhande. Iyo nzishyizeho ahubwo niyumvamo kandi ntari muri izo ndirimbo yakoze. Mu gihe twari tugiye kwisanzura nk'uko nabivugaga nibwo yagiye, ariko yasigiye urugero rwiza runini, kandi ari we mwana kuri jyewe mubyaye, yari umuntu ufite urukundo pe. Manyara nta n'ikindi cyabaga mu mutwe wa Kamariza. Ndabashimiye mwese mwafashe umwanya wo kuri iki kiganiro cya none. Tuzasubira ku cyumweru gitaha. Mwari kumwe nanjye Prudence Nsengumukiza.
Red Blue JD.